come here with the bad boy Shatta Kula, believer, champion, most of Conqueror Fury, the teacher, the preacher, conductor, vibrator, Mr. Dreams, the hustler. I live the life I love and I love the life I live. When I introduce myself with Patwa, mumenya ko nakiri umuntu udasanzwe. Uyu muntu ntabwo asanzwe, nimumubone gutya ngo mugire ngo arasanzwe. Yitwa Mazimpaka Prime, ariko akoresha izina rya Prime muri music industry hano mu gihugu cy'u Rwanda. Yatangiye umuziki zamani, ariko professionally yakoze umuziki 2012 muri Kenko. Barakura indirimbo bakoze muri Scamnation mwagiye mukora cyangwa se mwamenye ku bwinshi bitwa Bang Bang na I'm Back Home. Izo zose ni indirimbo mwakoze cyane kuva muri Scamnation, ariyo crew yabarizwagamo. Uyu munsi akora ku giti cye zimwe mu ndirimbo ze mwamenye ni Icumu n'Ingabo, iyo ndirimbo ndabizi ko mwayimenyeye muri benshi, hamwe na Nobody n'izindi zitandukanye. Ku munsi wa none turavuga indi nkuru kuko witwa Prime arimo arakora ku muziki ku giti cye. Prime, yo, yo, what up, Yago? We live? Show. Yo, I wrote this verse on my way to church. To seek repentance, I've been stocking out body bags. One verse for me, another rabbi in a hearse. I didn't write this shit. It coming from the heart, so I did not need to rehearse. Yo, level up, watch my hustle double up. I came from nothing, so I gotta take it all. I'm in a rush, baby, I can't cuddle up. I'm caught up in the grind like a feet stuck in the mud. I can't get mad, nah, I'd rather play it smart. But I ain't playing fair, I'm about to take another foul. In the field out here, there's no referees. Player, do whatever, take the win home. It's Mazimpaka Prime. They call me a Thousand Hills Prodigy. I'm proud to be here with my boy Yago, just kicking it. It's a good vibe, appreciating the blessings of the day. Another day, another dollar, another smile, another dream to chase, another step taken forward towards my goal. Baby! Ooh, what up, bro? What's good? Ni saw. Haracyemo igihe tutabonana, ari ukuvugana gusa, byari ngombwa ko duhuza fresh. Yeah, umeze ute Prime? Umeze neza. Mba nipoye uyu munsi ni naka weekend, so naripoye nyine mu rugo relax kumwe na famille. Bimeze neza man. Nari maze gukora introduction mvuga uburyo Prime ari umuntu udasanzwe, wenda benshi baraza kubyumvira mu mirongo uri buze kubaha. Umwe mu baraperi dufite hano mu gihugu cy'u Rwanda b'abahanga, unyemere ngiye mbivuge. Hari igihe umunyamakuru mukorana interview, ariko ukabona ntabwo ashaka nyine kuvuga ibyo arimo kubona. Uyu muraperi ngiye muri kino gihugu cy'u Rwanda, mbisubiremo, mu gihugu cy'u Rwanda abaraperi bose bari muri kino gihugu, uyu muraperi ushobora gushyira ku rutonde rw'abaraperi batanu b'abahanga muri kino gihugu, bashobora kujya kuri standard mpuzamahanga. Niyo mpamvu navuze ni umuntu udasanzwe, ubwo abaza kubikurikirana mu mirongo uri bubahereze baraza kubyumva. Scamnation, ubuzima bwa Prime muri music industry bwatangiye gute? Njyewe natangiye music muri mu muryango nyuri umwana mutoya, kubera yuko mu rugo ba mama wanjye nakuriye muri famiye y'abakristu, noneho Mary yaririmbaga muri korali kajya amuherekeza muri repetition, noneho nisanga kuri music gutyo ndirimba indirimbo z'Imana. Noneho nyuma hari igihe cyagezweho cyane tukira abajene habagaho izo bita za tele de tante, noneho za Evelyne Umurerwa zaca kuri televiziyo Rwanda kera y'umwana. Icyo gihe twaba dufite TV home, so nkajya ndeba music hagaca indirimbo za ba Eminem, ba 50 Cent, ba Lil Wayne, yo nkabikunda bya atari, noneho nkagerageza kubigana. Icyo gihe nari nkiri muto, wari mfite nk'imyaka nk'umunani cyangwa irindwi gutyo. Rero music yanjye nawe yahereye ari ukubera kumva music yaba ari yo mu rusengero cyangwa se iyo hanze bisanzwe, noneho nkazajya mbyiganya indirimbo nkazifata mu mutwe. Buriya n'ubungubu n'indirimbo z'abandi, indirimbo nayikunze mpita nyifata mu mutwe ako kanya. So bitangira ni indirimbo z'abandi nzisubiramo, bigenda bikura. Ndi muri primaire nubwo nanditse indirimbo yanjye ya mbere, ndi nko mu wa gatandatu. Primaire nayigiye hano
nize primaire ku bigo bitandukanye ariko navuga ko ibyo biri significant cyane ni hano mu Gatenga kwa kubuzima bwanjye bwose nabuwayeho hano muri Kicukiro mu Gatenga nita Kingdom ndetse na hano ku Gisimenti hano bita Good Foundation so Good Foundation tugiye muri P6 nibwo nanditse nk'imirongo yanjye yambere yari imirongo isekeje bya hatari nayo indirimbo yitwa umuhondo abashuti banjye tujya duhura nyine bakayibutsa ngo bling bling z'umuhondo imyenda y'umuhondo Air Force z'umuhondo tuvuye igikondo dusimbuka n'utwondo bro abasubirajwi nk'ayo ngayo and so bihera aho ngaho ariko kubicukuriraho hari ukuntu nafataga imirongo y'abandi hari imirongo ya Ludacris hari ukuntu icyo itangira ibintu uba ufite nk'utuntu waradorotse mu mutwe umuntu yakubwiye ati onse wararimba se umubitira akantu se ukahita umukubitira ako kantu hari indirimbo ya Ludacris ya kera yari afite imirongo yavuga ngo I beat the ball like Tiger Woods, my livelihood is not Hollywood. No, no, nanjye nahitaga nkomerezaho hari utuntu nari nanditse ngo nyine Ludacris agira ngo I beat the ball like Tiger Woods, my livelihood is not Hollywood. Njye nahitaga nongera ngo I don't chop the woods. Nyine nahitaga nshyira mu tuntu mwitwa urumva. Kadukubita abapeti b'inshuti zanjye bakaba bati man urarenze bya hatari. So aho ngaho nyine numvaga binshimishije nkavuga ati okay. Ndabona ari neza urumva n'abakopine muragendaga babona muri ubwo buryo urumva noneho muri secondaire nibwo natangiye gusa nkaho byinjiyemo cyane nandikamo cyane ngerageza gukina nabyo cyane tukubiba n'umwanya muri etide cyangwa class so biza gukora gutyo ariko muri 2012 nandi mu wa kane secondaire ubwo nagiye muri studio bwa mbere Muri 2012 twiyongoje ngo tujye muri studio ariko muri 2011 umwaka wabanjirije nibwo njyewe na n'uwo bita Derek ariko wavuze ku izina rya FM nibwo twatangiye kumenyana cyane kugendana tukajya twandikana uturirimbo noneho muri 2012 twari dufite n'undi mujama witwaga Tony yari ameze nk'umumanager wacu uwo mujama witwa Tony niwo mutipe wanyemeje neza yuko nzi kurapa ko mbishoboye akajya yari afite MP3 aka MP3 dutoya urumva arakampa harimo indirimbo harimo n'amabita kama tuzajya wandikira muri aya mabita urumva bitangira gutyo nkazajya nandika so Tony we aha ikintu namwibukiraho cyane ni uko yarampushinze bya hatari arambwira turarenze urumva ngo tuzanza ni nayo wani payisi tu njyena femu naho ngaho ahantu iyo studio yari ituranye na school neza yitwaga Super System hakoreramo umuproducer witwa Holu nyuma haje kuza mu Puff G nawe umuproducer buriya Puff G asa kuproducinga noneho nyiri studio yitwaga Frizo rest in peace urumva Frizo aratwakira twishyura na make ya be urumva and iyo ndirimbo twakoze yari iri muri beat
ya Tiger. Hai ya ndimbo ya Tiger cera. Rock City, S-K-A-N-K, steal kings and not keep them. S-K-A-N-K, steal kings and not kidding, bitch. Kwako Skunk Nation ni tukusina, tukwa hisemo Skunk, ali vyo mihagara liye, steal kings and not kidding. So, yeah man, tujayo and chin. Chimchan, nandu mungu vyo ni mbile vje nyuma, nika hangaza vjatari. No ndirimbo yacu ya mbere abantu bari bari muri studio baravuga ati mani ibi bintu ntabwo bibaho urumva kandi bro ariko bwa mbere tu kandi kubera ko iyo verse nari narayanditse urumva iri mu mutwe nakoze one take iyo ngiyo niyo iyo ngiyo irimo nta gusubiramo Now go, Jai. Stagnation with Tangi, which wait, I get nothing. Wait, my guys, yeah. Wait, he has been hand the maze in your map. Room for cook called Tangi, cause serious, no, cockpit get going to come 20 years, not your name. Femme, not Tony, but I'm getting a retention is all but up with Jenny, no demon too. I want you to get covered in checker, clean the zamo, and get to the hair, white tea, we are going to be able to do it. Tonya to support in the gas, see cool, my friend, I'm psycho, you teach it as all. Yeah, man. Yeah, Tonya is in our way, mastermind, teacher of a shame. Yeah, man. If you have not yet, you don't be seconded, but also come with your daddy, we hear, we should be in a scat nation. Daddy, 2012, 2013, 2014. Abantu bari muri secondaire cyo gihe muri superieur. Mbese abantu barangije muri iyo myaka. Abantu bose nta mwitazi Scamp Nation. Lindy, but you never shut. Urumva. Now it's a jay, to get a tuja muri show, to go a show, Kushuri, Lise, to go a show, Amid the Zanfa, to go a show, Za Glory, to go a show, Za SOS. Man, it's a jay, you know, to go on, you can't even. Can't the jarry be, my jarry be big, jar, that and so if you hate. Jari sechesho urumva kuko icyo genje nigaga muri internet urumva muri 2012 nigaga muri internet no fam na white bo biga bata ubwo izi kujya ngo tukora ama studio session urumva uri mu imbere byabaga ngombwa yuko nari gituri wasimbuka bateye gituri kajyana tugakora ariko buri gihe iyo byajyaga turangije gukora hagezwe igihe cyo gusubira nabaga ndimo ndicuza byatari ndimo ndavuga ati se aba bajama mba nabishinze bo baritahiye ngende gusubira mu kigo ndanyurahe byabaga ari iso ariko ku bw'amahirwe ntabwo nigeze mfatwa and byari ibihe twarahuje cyane ubuvandimwe bwacu njyewe na bariya bajama niho bwakuriye icyo gihe ntabwo nari nifitiye confidence pe na kwandika byarangoraga so byari nk'ikibuga cya entrainement niho ibyo nzungu niho byahereye
so byari bihe byiza bigoranye ukuntu ariko anje nahaye byari bihe byiza tu murangiye secondaire ugiye hanze noneho icyo gihe competition yari imeze gute mu muziki abaraperi barapa mu cyongereza cyangwa se bandika lyrics zabo cyangwa imirongo yabo mu cyongereza punchline zanyu ziri mu cyongereza hari abantu batarabyumvaga kiriya gihe noneho nibwo ubwami bwari butangiye gukura kirangiye nshanje ntabwo twari turi mainstream nshanje ntabwo twari tuzwi cyane ku ma radio kirangiye umuntu waducinaga ku ma radio station twajyagayo sometimes and umuntu ahantu twaboneye iyo mainstream yo kuvuga ngo tujye kuri radio gukora interview ni navuga abantu babiri MCP tujya gukora kuri Contact FM na Paxson yakora kuri City Radio and icyo gihe muziki yacu abantu bayikoraga online icyo gihe uzi ko ntabwo abantu bari bakamenya neza akamaro ka online platforms urumva twebwe icyo gihe twarabibonye tu Facebook za SoundCloud niho wadukuraga amashows twabonaga ni amashows yo mu kigo amatalent shows yo mu kigo navuga ko show nini tugenda twakubise ni nko show yabereye Petit Stade yitwaga Street Ball niyo nayo ma platform twakoreshaga kabisa ariko mumaze gusohoka zimwe mu ndirimbo mwakoze no muri hanze mwigenga urigenga manka yigenga fame arigenga icyo gihe indirimbo mwakoze hanze ni ndetse na competition mwasanze mbere yuko wenda navuga competition yo hanze navuga na competition twahuraga nayo tukiri school icyo gihe competition twabonaga yari abana bo muri Green Hills ubwo abana ubungubu barakuze ni Mike Kayura Angel Mutoni umutipe witwa Donova n'umutipe witwa Six Feet urumva kuko Green Hills yari ifite naho akantu kaka vibe kaho abenshi bakubitaga imirongo n'uwitwa Darkesi na nungu awajibu na nungu waracyakora music baracyaba musicien tu so noneho andi competition twabonaga ntabwo yari iyo muri music yari iyo muri dance urumva ko mu mashow byatari noneho iyo twajya gukubita gusa ndashimira cyane ndanatera big up cyane kuri Six City na Jabba Junior bari barapeti kabisa bari barasaze byatari bagiye bakura bakajya kwiga nk'ibintu byatubayeho ugasanga umwe arangije kwiga agiye hanze cyangwa atangiye akazi music akayireka cyagiye byari bigoye ntabwo abantu ntabwo twabonaga ko music ari ibintu byagutunga and ababyeyi bacu bari batumiye warangiza kwiga bagushakira amajob cyangwa kuvuga ngo ujye gushaka amajob ibintu nk'ibyo so mbona ikintu cyatumye biriya ari ama dance crew adakomeza cyane ni ukubera bagiye bajya urabona ukuntu abantu bahuzwa cyane cyane n'ishuri ishuri ryarangira ugatangira kubona ibindi bintu ku ruhande bibatwara umwanya so ugasanga ntabwo bakibona ntabwo kuko batari bakibonana cyane for me niko nabibona niko namutekereza so niko ga competition kari gahari noneho nyuma tuvuyemo bari abajama bo barangije imbere yanjye ariko barangije imbere yanjye bagiye mu ka ne blanche urabibona ko akunda ukuntu umuntu arangiza kwiga high school akenshi bagacamo mu mwaka cyangwa amezi nk'amwe kugira ngo atangire university so femme na white bahise bajya i Butare ako muri yo ane blanche navuga njyewe ngo ba femme barangije muri gihugu gihuze ubwo bakoze icya leta cya sixieme bava muri secondaire njyewe ni mu wa kane ubwo mu wa gatanu no mu wa gatandatu
nje nari nkiri mu kigo abajizwo bari hanze bari hanze none mu gihe bari bari hanze twakomeje gukora music urumva tutatumenana na Paxson muri iyo minsi kwako Paxson he's a relative na fam twamenye Paxson kubera fam Paxson anatwakira kubera his cousin brother akorana natwemeraga tuba duhuye na Pax muri iyo myaka ya 2013-2014 urumva yari afite studio yitwa Worst Behavior icyo gihe sasa nibwo twatangiye none Scat Nation kumenyekana like in a music industry urumva tugakorana n'amakora hari ama All Stars Pax yakoraga akadukubitamo Underground Kings Revolution I Got Bars yo man Paxson dufitanye indirimbo mansha nyinshi bya hatari n'izindi star zose nyinshi bya hatari urumva and aho ngaho nanjye ni n'abantu batangiye kumenya atari kwako nari nzwi mu banyeshuri urumva no muri bano bapeti bo muri ano ma school ari prive ariko noneho street yatangiye kumenya muri izo tanu noneho navuga njyewe kuri ku giti cyanjye indirimbo nakunze cya hatari muri izo time nawe yanamenyekanye cyane n'ebyiri hari imwe yanjye ya Paxson nanjye na Pifla yitwa nibwo tugitangira nibwo tugitangira niga don't panic noneho my favorite song yari indirimbo ya Masho Mampa nanjye ninjye amuririmbye chorus yari ngo Look up in the sky, it's a bird, it's a plane. Find me in the city, KGL, that's my lane. I'm with the big homie Marshall, you know how it goes. What comes around goes a resound. Nicole Meze. Look up in the sky, it's a bird, it's a plane. Find me in the city, KGL, that's my lane. I'm with the big homie Marshall, you know how it goes. What comes around goes a resound. Yo, yo ndirimbo man, yara blonde byatari. It is a controversy. Byatari kuko Masho Mampa ni umulyricist ufite amaverse ari akarishye urumva anakatira abantu no muri iyo ndirimbo bro muri iyo ndirimbo arya yakubonaga wari wakamenyekanira bro yakatiye abantu bose urumva noneho ngera school rero urumva abapeti bati se ucukorana na bariya abantu birabirara Nu am văzut ce e viața ta, dar tu... Nu știu de muzi, ia că te rog, Nu va. Aliko, Masho, nu fitul kundo, kuba, nu ne va zirange, nu va. Urețe, kuba, era de zi bia, ca za ja, isanga, mama, so, și... Aliko, nu mă zi, uri fani, de atari, and your songs, till today, the child will go on YouTube. N'abantu bakurikiye nonaha iyo ndirimbo muze kuyishaka yitwa ukuri Masho Mampa It's very hard so icyo gihe nyine dutangiye kumenyekana muri street urumva and icyo gihe bafema isaba njya kujya kwiga ntabwo twabashije kongera gukorana cyane kubera yuko bahise bajya za Butare njye nsigaye inaha icyo gihe natangiye noneho gukora indirimbo zanjye ntabwo bakora imyigaro ntabwo bagukoreye imyigaro kimwe gukora indirimbo zo binyeka nabo mbikora mitsinda ntabwo babifashe gutyo njye nagira ngo urwikekwe navatise barabitekereza n'iki kubona nimba ndakora njyenyine urumva abo bari hariya so sometimes nabahamagaraga noneho nkajya no kubareba noneho bakambwira ati yo ce isaha ndimo turimo turazibona kandi urimo urakomeza urepresentinga ntabwo wigeze uhagarara so nshikomeza ukore kubaje natwe baraduhambwira ati turaje natwe twite dukora amarekodi n'ibyo so ntabwo bigeze babigira ikibazo so utangiye gukora indirimbo zawe utangiye kuyiga ujya kwikora indirimbo yawe nzi nyenyine eh bro njya gukora indirimbo yanjye nyenyine
bafem bari batratanga no kujya kwiga university natangiye gukora en fait nabo bigeze babigiraho kibazo cyane kwako no kuri yo tape twakoze muri 2013 yitwa gundi yo tape yitwa the weight urumva weight twakundaga guhinda cyane cyane ibintu twabikora muri abbreviation weight isobanuye ni WAIT urumva ni we are inspirations of tomorrow weight So could your tracklist ya 16 songs hariho indirimbo imwe yanjye nyenyine umva so urumva muri 2013 nafite indirimbo yanjye imwe nyenyine kandi iyo ndirimbo ni indirimbo namenyekaniyeho bwa mbere abantu bakavuga ati uyu mupeta ararenze abantu benshi barayizi itwa it's over uko bidaka yagira ngo it's over I was drunk on love, but baby, now I'm sober. It's over. Shit is over. This love story never had a happy ending. Nindirimbo, mbandimo ndakatiru mukoga tu, nishtuwa verse la jena go. Tick-tock and tick-tock, the clock keeps ticking. I'm losing my mind, I think my mind stopped tripping. I told you I cared and you just thought that I was tripping. And now that I'm through, you telling me we start over? Game over, I'm on to the next and I roll over. I hit the front door, your picture's taken off the wall. I was moonwalking like Jackson. Back then, I was smiling like Tyson. I remember late nights on the telephone. We had the mother niggas flipping like reciprocals. We had love, but never, Though we had fun but never had real love. Life was a living hell by your side. My rich kids, my mind was full of dreams. Man, shit, I don't remember that shit. I don't remember it completely, man. You know what I mean? But it's a beautiful song. It's called It's Over. And kuri njyewe tu n'ibintu nabonye numvishije na nabonye yabonye review ya Daje. N'ukuntu nari nkiri mutoya urumva kuba ukiri mutoya mana ugakora ikintu na n'ubu ngubu uwumva urumva yakora na n'ubu ngubu uwumva kumva dang urumva so biguha icyizere mana na confidence ukavuga ati I got this shit so you know I feel very proud of that song and yatumye mbasha gukomeza gupushinga tura so yeah man kuva icyo gihe kuva nyine alcohol scap nation dutangira twari turi kumwe buri gihe and twakomeje turi kumwe ariko amasong amwe nabaga ndi wonyine ko zari amabit amwe bampaga ukajya nkayandikira home ugasanga nayanditse yose byose nayanditse bit yose nayirangije ukajya muri story recording nyenyine fem nawe akabigenza gutyo umva wahite we mbere yuko tunawe yafite n'ibigoma byinshi ari wenyine you know what I mean so squad yacu uburyo yatangiye n'uburyo yakuze dusa nkaho turi kumwe ariko nanone dufite amajwi yihariye yigenga ku giti cyacu ni nako n'ubu tumeze amen Scott Nation iracyahari urumva Prime YT Fam turacyahari urumva and nubwo tudaheruka gukora ibintu and that's true usibye ko uyu mwaka hari indirimbo twakoze yitwa Grateful Scarpation Grateful so ariko ni ibintu bikura nyuma yo mugikora nka kera urumva n'umwanya kurwara ukuri umwanya utakiboneka cyangwa se namwe mwarakuze mu mutwe urumva so turacyari kumwe ariko na buri umwe akora movement zetu na songs yamara nigira ngo utubwire zimwe mu ndirimbo mwakolaboratinze na Pacson ubwo amazina yanyu yatangiye no kumenyekana cyane bakajya bavuga bati urani try uyu ni white aim uyu ni fame cyangwa se ni scarpation yose ariko noneho muri mu ikundi rindi nk'ukuntu Pacson yabikora agafata abandi bahanzi akabahuza n'abandi bagakora indirimbo ndashaka nk'indirimbo yitwa Revolution udukubite kugira ngo wakubise Revolution ntabwo ndi muri harimo YT Revolution harimo YT na ba Fireman urumva Revolution harimo YT wenyine njyewe ndi muri Underground King urimo ndi muri Underground Kings urumva ko mana aya maverse ntabwo nyibuka fresh Underground Kings mana njyewe nibuka ko Tata, can't stop Underground Kings, call me that. Top shots on the anta, la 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 la. Amahoro, rukundo, nibyo maranira, can't stop. No, njyewe kikaba kiskuri. Verse yanjye.
verse yanjye ndibuka mutuno duce ariko zi verse ntibuka verse ntibuka bya atari ni ya pifla underground king shit ok magamba ariko nta nshaka kugira ngo nshaka nsesabinga tenena ngwino ngwemo look here negro bro iyo ndirimbo kintu ikimpamvu ngo impamvu iyo ndirimbo iyo verse nyibuka bya atari kuko icyo gihe yari afite beef na Bulldog noneho muri iyo verse azakatira dogi bya atari tugufistana man that's one of my that verse is really funny bya atari kandi pifra ni umujama nyine agira ikigambo bya atari ari funny too so man that verse to me yari yansekeje bya atari na verse ya YT niyanjye nitazavamo ingagi ngo el profeseri urumva YT ya mirongo yetu so underground kings was dope gusa twakoze nibwo tugitangira dukora aga bars turi kumwe na Riderman nibuka verse ya called Riderman niwe wadukubitiye chorus intambara zuruta cana fuck man I don't remember the songs man but it was a good journey man it was a good journey kakoze song nyinshi you know and shout out to Pacson for the heavy support, the heavy airplay. He's a real one, urumva. And I'm very sure ko kira gihe abanyarwanda tu twabiyeretse bya ko hari abantu mpura nabo batazi indirimbo zanjye zungu bakambwira za ndi zakera ngo ngo ndi wa mjo muri underground kings man you know so daddy stepping stone muri career yanjye yeah man shout out to Pacson and all the shout out to Pacson, Pifla. Abandi icyo gihe baproducingaga bari baproducinga izo ndirimbo harimo umujyi bita DJ B, Holy Beat, Papito. Yeah, kandi abo bakina n'ubu baracyakora tu. You know, so shout out to all those guys, man. Yeah. Hanyuma nagira ngo utubwire isubira inyuma ya Skunk Nation. Byabayeho ryari ubona byaratewe n'iki byatewe no kubura umwanya tu byatewe no kubura umwanya vraiment byatewe no kubura umwanya kubera ko abaji babaga bari amasikuru nyinshi urumva hirya turi ahantu hatandukanye and nibyo bintu tu byadusubije inyuma tu just kutabonana cyane ariko abafana bacu bo ntabwo babifashe neza you know and bibasabiye imbabazi urumva kuba baratuze igihe kirekire gutyo nk'itsinda ariko kazi nakomeje nkora nyine na White nawe yazamo avuye amasikuru akaza akajya tubikora ariko nk'imyaka ishize amazi za 2010 ariko ibyo bintu tubihora na mu mutwe muri mind njye n'abajizi na White na Fam and hari ibintu turimo turapanga tu Imana nidufasha ikagenda neza nk'uko tubishaka barabona somo na maproject yacu turi kumwe kuko hari ukuntu abantu bashobora kuba batekereza ko nshobora kuba twaratandukanye kubera ko umuntu witwa Femu badakunda kugaragara cyane muri media Femu ni kameze tu ari reserved cyane nubwo birakunda no gukora indirimbo nyinshi ni umutipe uteye mu buryo bwe butandukanye ndabimwubahira ndabimukundira ni kameze hari ukuntu abantu bakeka yuko abahanzi bose bagomba kuba bameze kimwe bagomba kuba bahora bakubona ukatakata mu itangazamakuru cyangwa se uno ugaragara cyane ariko aba artiste bamwe bakunda kuba batuyetu cyangwa se bari sinisti kizima ariko bari bameze nka Batman ni wa mujyi wo mu mamovie urumva usa nijoro usohoka nijoro uri mysterieux so man wayi family kameze tu
ariko muri FM niwe ari muri mastermind ba Scamp Nation umva na n'ubu ngubu tu ari muri studio session zanje mubaza my dears so ari muri music ariko ntago ari imbere nk'uko bikeka tu. Yeah, shout out to my brother. Ndiyango utubwiye wenda kujya ku kiwanja kwa YTN niba bitarize bisubijima wenda iki. Ndiyo ntabwo byaza mu of course byateye n'ikibazo. Byateye n'ikibazo kubera yuko absence yaragaragaye urumva. Ok, ubundi YT yabaga ari ku ishuri mu mashuri cyangwa se mu kazi ariko amaze kuja hariya media nyine yahise ibishyiraho itara bya atari urumva biragaragara none ubona nyine tu Scamp Nation hari ukuntu badufashe nabi tu n'abajizi nyine tu bingoski bari mu bintu by'amafuti urumva hari ukuntu byaduteye amakantu kakabaza ukuntu ariko ntabwo twigeze tubihawe umwanya cyane bitume tuguma hasi urumva umuntu witwa White kabisa njyewe na FM na famiye ye twamubaye hafi ntabwo namusuye nta n'umuntu nari nasura hariya ku kiwanja kuko mfite abashuti benshi bariyo ariko umuntu agerageza agahamagara akamenya amakuru ye yagaruka umuntu akajya kumusura so ntabwo tugeze tumutererana tu kubera ko White ni umugamferi kuri njyewe so gusa ariyo nashyizemo imbaraga nyinshi mu bintu byanjye urumva kugira ngo ngaragaze yuko niba umuvandimwe wanjye adahari ntabwo ngenda ahari tu so twagerageje nyine gukipinga momentum gukomeza igenda mu gihe atahari kugira ngo inyawe n'icyuma cyazanje ariko White agaruka urabonye no kuri show yawe agaruka yakoze amasong and anagaruka twakoranye amashow kubera yuko hari amashow twakoraga yitwa I am hip hop twakoranaga ni show natangiye ndi kumwe na Groovy yewe turayikuza so hari n'igihe ndumva nari twaratumiza muri show rero icyo gihe White yari yaratashe aza muri show ndabyuka yaraje abantu bitwa namushyira kuri afishe abantu turabatungura barasara bamubonye agenda ntabwo byari fresh nyine urumva ariko ntabwo byigeze bitukwanisha cyane hanyuma nagira ngo twinjire mu tuntu n'utundi n'agace gasoza ikiganiro muri part 1 part 2 tuzaba tuvuga noneho current situation ibyo prime ahugiyemo muri ino minsi ese albumu ye bimeze gute byifashe gute ese arateganya kuzayigaragariza abanyarwanda mu buryo buri official ryari ese hari igitaramo giteganyijwe runaka byose tuzabikomereza muri part 2 ariko nagira ngo ngiye mu tuntu n'utundi n'agace gasoza ikiganiro inshuti yawe masho ari he mashari mperuka masho ari amageragere tu ariko time ye ndumva yenda kurangira because masho zari zaramuriye haciye amaze nk'umwaka bro urumva I'm sure it's coming home soon ntabwo mperuka nyine izo story ze gutyo ziturutse muri source ziri hafi hanyuma njya kutubwire mu bijyanye wenda n'ubuzima busanzwe wakuriyemo wanyuzemo wowe ntabwo wigeze gufungwaho wapi ishene nk'icyakoze nkunda njyewe kunda abantu kubereka vraiment manzi njyewe wondiwe tu njyewe ntabwo nigeze gufungwa igihe kirekire ariko naraye muri station one time nari nagiye muri club nyine and habamo fight umwe muri bagenzi banjye nyine agira ikibazo n'undi muntu and then twese baradutwara
dar am o limită. Am închis asta pe acest ușor. Bine, nu ne zicem. Nu vor vrea e ușor. Uzise, man, muri, tabu, n-ar inzico, muri, muri stasio, n-ar inzico, muri stasio, muri cașo, co, avan, va nu va senga, bia ta. Bro, va n-a ma senge, și atunci știi la tute, din motriciza, rumba. Fo! Fo! Iba e, dar n-ar inzico, ce, hai, hai, mo, aba paste, iba, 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 va funge, cu alcool, vugi, vuga butuna, sumizi tu. But how do you meet Thomas Sage? Where we video club? Where do we video? Hey, go to. Hey, I did go to a club. I'm like a sima. Now go on a shop since here too. And I just any man to which the enjoyment. How have my man got chair after that? So to go again. Yeah, to a single. And cugama irgwe kuko karakawa karakawa irgwe kisenga pray ndasenga data eh akuko kwenye hotela ukitiliza four and kubera yuko kari yari offense really minor I got out the following day but in experience that I got to akubajuka ariko shimi mana kitari itari bikuringe kwinjewe akunda researchaje tu ubundi ko bateraga ari yeni biuka Right. Sure, bro. Sure. Jim, can you say something? I'm not saying that. I'm not saying that. E care că mie n-am mai mult de tege de semana fașa de tai, era ce de care tu. No. Care za alconu, o bana mugito în două ca una baje, fata. Mugito în două cu baza cu fata. Avan după mine, eu am mai bai de hand, am luat cu ala. E hai un ftu cu o bate la ala, am luat cu mine. So, it was a fun experience to me, man, honestly. Ia, man. Deci am întâlnit, avan după cum a fost Scott Nation. Yese mulu mitrongo Parkson muji wimo kumushinga vuti Charlotte Parkson nabandi baje bagufasha haruga batiskatnation yese na Parkson uko niwe watumye bara abasore bangwa iyo byabeni niyo kadre visa ntabwo uko ariko biriwe ariko niyo kadre visa urivuga wiki na gari byo tu ndegereza yuko abantu bose bafite ukuntu babona ibintu mu byo bitandukanye ariko Parkson yatumye duhaye airplay kuri radio urumva ya tu njere, you know, mbasha kuwa na studio time. So the bottom of the home studio, wow, man. Kajenja yo, unumba, kajenja, kuna ma song, unumba, man. Like, confidence ya, njeno ya kuli ye. For me, kuli njere pa kia duko ye minu jam, ya. Unumba, sibja ko Parkson afite amadega ye, ya koze kujiti che. Unumba, mungo nato difita amadega ya, chun hanu ni uri ye tu. Unumba, yeah, man. No. Twebwe ibyiza yatugejejeho urumva birahari ibibi nje ntabyo nzi urumva ahubwo amakosa yakoze na amakosa ye amakosa nje nakoze n'ayanje amakosa wa fam YT bakoze ni jabo man nje I own my mistakes urumva as an individual hatchin pak nje zashobora mu man urumva njye nakoze byose nabikoze with my own consent so nah I'll not be one of us in jail too yeah man you come on so that you have really album yawe what you say kina oh okay rafiki nshasha si nshasha yitwa kina prime yitwa kina prime aka impamvu yitwa kina prime ni na masansa ni tu harimo kina prime play you know kina radio kuri tv and ndi sansa nuko ako ka album ndagakoranye n'umu producer bita kina beat urumva so Kina beat na prime Kina prime Zimwe mu ndirimbo ziri kuri iyo album ukunda cyane nizi hari indirimbo tu iyo album yanjye iriho collabo imwe yonyine iriho collabo na Mike Kayura ikaba iriho na introduction ya album nayikorewe na Petit Frere wanjye ufite imyaka ine noneho indirimbo nkundaho ni indirimbo yanjye na Mike
gusa tunkundaho nyinshi mana ariko yenda iyo nabonye yakunzwe cyane n'abantu niyo yaje na Mike itwa It's a Vibe ako nje yo nkundaho cyane cyane itwa Africa Africa kiro bonga ndo Africa cyane reka muite kuri It's a Vibe okay sibyo no drink no smoke I'm just high off life neighborhood chilling everything is all right hanging on the block with the speakers on blast bright lights nightlife it's a vibe no drink no smoke I'm just high off life neighborhood chilling everything is all right eh. Hanging on the block with the speakers on blast bright lights nightlife it's a vibe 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 it's a eh. I was in my neighborhood had no chichichito chilling with my shorty then my homie hit me up at the cherry nanjye nkura shona you know where I be at, you know where I play at. You wanna come through cause it's a vibe, yeah. Bring your girlfriends too, let's have a barbecue. The drinks on us, just bring your fine ass. Uh-oh, she likes it when I talk dirty. She call me daddy, playlist is Kid Cudi. Then we switch it up and bop some Kaidi. They've got Inzo Z, not I in those. Let's have a toast to the good life, to good vibes. It's a blessing we're alive. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. Muri ni inspira. Da dero muri. Da tu bien a chos. Jewe taman ba inspira ni aba. Urumva amuno a special. Wowe yago twahura twagira ikiganiro tugirana urumva ukagira vibe umpa ukagira ibintu unganiriza kuri life yawe ku bintu byakubaye hejo aho nakora ama inspiration ku song. Urumva ushobora kureba amakuru ingingo z'ingenzi sibyo hagi man inspiration kuri njyewe zituruka ahantu hose ahubwo wenda umbajije nk'abantu yenda nk'iki abantu yenda nkuraho nk'icyitegererezo muri music navuga yuko njyewe nkunda abantu nkunda amasamba nkunda abantu bakuru mbona bakuru b'abakuru n'umupapa kuri njyewe ariko gikora music nkunda nkakunda na ba Jay Z kundi hano n'abantu bakuru bakaba bagikora music abantu banyinspira cyane cyane ni abahanzi babashije kubyaza umusaruro music bagakora ibindi bintu yaba ari amakampani bafungiye ako from music you know man cause it's nanjye nibyo nshaka nibyo niho nanjye nshaka kugera tu yuko muri music nkora yambyarira ikindi kintu you know man for sure man abaraperi batatu wemera mu gihugu cy'u Rwanda uwa mbere utari uwa mbere White Monkey kuri line nje kuvuga ku mirongo tu uwa mbere ni Whitey uwa kabiri ni umucibita Don Nova umutagatifu utazwi Don Nova yitwa Don Nova umutagatifu utazwi umujama kuri njyewe bro man ararenze ntabwo afite abantu bakurikiye ndabizi muri yenda ntabwo azwi cyane ariko bamwita Don Nova afite album ebyiri imwe yitwa inkuru 101 inkuru ijana n'imwe ni inkuru nonona irimwe zeru imwe inkuru ijana n'imwe yeah so White Monkey Don Nova na ariko bro urutonde ni rurerure cyane sibyo kuko hazamo na diplomate na pifla akazaho bush akazaho tray akazaho ice nova ntabwo ndimo ntabwo ukuntu abo batatu mvuze nje undi washyize kuri urwo rutonde ariko abantu ndimo ndavugaho ni abantu nikundira tumunda ko turumva yeah man ni benshi tu benshi ntabwo nabavamo hanyuma rero muri abo batatu wavuze navuze White Monkey Don Nova na Raidizo muri abo batatu nawe ugiye kujya urajya kuwe mwanya umwanya wa mbere nyine njyewe kabwiza ukuri nta mawani ukuntu njyewe ukuntu nibona
nu am muncit în competiție. Cu aco urigie, îngemu mezange, dacura, umba, genda mi evolua, când mă mona mă vine mora, îngemu mezange. Și anu am undeț. Ladies, zri haf, hanu hanu cu scuri. Ladies, umba zri haf. Ok. I speak so fire, firefighters couldn't spit up my saliva. My flow is so sick, I sneeze blessings figuratively. I got the face to keep a smile through hardships and misery. Brave-hearted, call me the 1000 hills prodigy. Words paint pictures, I'm an artist to the death of me. Babyumvuteho dukurikiye kano kanya ni kuri Yago TV show. Komeza ubwe neza yitwa Mazimaka Prime. Wamenye muzinga Prime. Turi kumwe kano kanya yakuriye muri Scat Nation. Uyu munsi akora muziki ku giti cye. Iki ni igice cya mbere. Izindi lines ziri hafi. I be getting busy in the kitchen, flipping cookies for the fiends like a draw kingpin. The money machine, flipping papers, doing numbers till my thumbs hurt. We don't have to converse, you can tell what I'm about. Hey, 50,000 in my sneaker box just in case. I keep my stash full in case of the rainy days. I make the play and take the shot and I beat the clock. I'm on the block with the bros, chilling out, mopping out, skimming out. I'm feeling like the world is mine. For the taking, I'm a ticket. Stand back and watch me. I'm going off. Boom, boom, boom. Kamikaze, chindi kandi. I never give a single fuck about another man's business. That's none of my business. It's a must if you're blocking my way. I squeeze and bust. I bust a rhyme like the 90s bust a rhyme. Nappy headed dreadlocks. I'm a block star. Smoke like a rasta. Shit smelling like a chimney. Woo! Aracari Mazimbaka Prime, umenye muri Scan Nation, uyu munsi akora umuziki, umusore umuziki ku giti cye. Aracari Prime. You know some prime lines. Okay. I woke up feeling like a king to my daily routine. Said my prayer, did my push-ups, then I brushed my feet. I raised my eyes onto the mirror with a smile on my face. I'm like, today would be a good day. I told myself, fresh out my mama house, swagging like I'm at my own mansion. Not to mention I've been constantly asking money for transport. The streets crazy, I've been chilling, ducking these troubles, jumping these hurdles, obstacles, trying to jam my movement. I'm usually quiet, but I've been thinking out loud. Ah, shit. Okay. Let's go, Joe. Level up, watch my hustle double up. I came from nothing, so I gotta take it all. I'm in the rush, baby, I can't cuddle up. I'm caught up in the grind like a feet stuck in the mud. I can't get mud, nah, I'd rather play it smart. But I ain't playing fair, I'm about to take another foul. In the field out here, there's no referees. Player, player, do whatever, take the win home. Jewa nava hungu banja kuga higo. Kuma mwayi hangu, that's it, no me juchu kuga. Jugu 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 tura higi mitu kuni kani faka nagu powa tura komi zadu kabu paka bose va habjai. And I don't hit the club unless I got something to celebrate. Disloyalty, that kind of shit I never tolerate. Keep my circle tight, me and my team we tryna levitate. If that kitty good, then I'ma hit it one more time again. I need no drama, man, I want my paper straight, yeah. I need no drama, man, I want my paper straight, yeah. Mazimaka Prime, I brought a shovel, buried the devil when his demons. I'ma keep the Holy Ghost, holy fire, I blow smoke and I inhale. Angels on my shoulder looking over me. I'ma be legendary like Ernesto Che Guevara, man. I do this for the honor and the streets. For my mama, I'ma do the impossible. This is Prime's Chronicles. This is my story, my journey, my glory, my all. The fuck! Yeah! Alright. hey, yo, man. Check everybody. Murebe, Mazimaka Prime, kuri platform zose, album yitwa Kina Prime, ndu munyarwanda, you know, nuye Chichuchiro. You know, I'm a regular random key. You know what I mean? And I'm just trying to make it happen. Represent for my country, for my peoples, you know, and just, you know, share my story with the world. Respect, man. Yeah, man. Yeah. Prime, do you believe in Jesus? Man. Well, that's a trick question, but I don't believe Jesus Christ as my savior, but nkurikije histoire numvishije n'amateka ye yari umuntu urenze ariko ntago njyewe nzi neza ko ari umwana w'Imana tu like
nakuze aribyo nizera ariko nkurikije ukongeza kubyanagiza habi nkabitekerezo nyine n'umuntu mukuru ntabwo mbibona tu ntabwo mbibona niba ari kubera yuko na mbibonera muri jumel z'idini nkabona uburyo abantu b'abakristu bari ari abantu nyine ba fake tu bakora nyine ibintu ntahemeranya nabyo tu bakora nyine ibintu bibi tu cause nakoze na research ndeba ahantu ubukristu bwavuye ukuntu hari amaraso menshi yamenetse mu ntambara zitwa ama crusade mbona nyine kuri njyewe gusa iyo Jesus Christ n'umuntu ufite amateka arenze tu nibari imana simbizi pe simbizi kandi njyewe nyemere ikintu mpagara nkemera ni ikintu vraiment nyine mba nemera muri njyewe so I don't believe in him but I believe in God numva ko hari imana ibaho imana yaremye umuntu imana izi byose imana imenya the A Z urumva kandi kuri njyewe imana nyizi akantu gatoya tu urumva gusa ikintu nemera nimva mu mubiri nzi ko nzara ahandi hantu nzajya nzasobanukirwa cyane kuko njyewe ubu wagira byinshi nasobanukirwa biri speak to him pe kandi iyo mbishatse kubitekerezaho cyane mbura igisubizo mwana mbura igisubizo kabisa so ntekereza yuko nimva muri uyu mubiri kuko ko n'ubundi nzawuvamo nzasobanukirwa kurushaho kubera ikintu nzi wahisemo kwambara igitambaro cyanditseho I love Jesus man like this is my mom's like nagatambaro ka mama urumva kubera yuko imisatsi yanjye imeze fo yeah you know what I mean apfuye kwambara tu ntanubwo nigeze mbimenya it's crazy so your mom that's why you asked me that question okay yeah man shout out to my mama man shout out to my mama yeah but Jesus maybe oh mama yeah, ego n'umuryango wanje nibabona nyine ukuntu nasubije ikintu kibazo tu baza you know ntabwo bibashimisha iki gitekerezo cyane cyo kuba nemera Jesus kuko niyo murongo nakuriyemo n'abasenga kuko kwa mama n'abakristu aba ADEPR n'uzo kwa papa n'abadivantisite so hose bajyayo basenga n'inshuti zanjye n'aba familiye b'aba muzilimu buriya ndashaka kuzajya muri mosike ntabwo naje kunda gusura amadini abasha gusobanukirwa isi yabo imitekerezo yabo so abayisilamu bantera amatsiko cyane ngo ni ari abantu bari interesa cyatari bashaka kuzabasura bareba amateraniro yabo ukuntu aba ameze basobanukirwa umuco wabo ariko njyewe nkunda kwa ko nabonye nyine ubuzima ari bugari buri munsi mu gikintu gishyashya nabonye ibintu ntazi nasobanukiwe ngenda kubireba nkabaza so ndashaka mfite amatsiko turi kubareba ukuntu baba bameze ku muske niba koko banyemerera I'm a very curious person so that's me okay reka tumushimire cyane Mazimpaka Prime kwemera kuganira na Yago TV show tuzakomeza muri part 2 tuvuga kuri kina album kina prime kina beat kina everyone kina kuko ni titire nini buri muhanzi wese ushobora kuyikoresha avuga ati kina runaka kina raya kina pivla kina prime kina white aim kina buddha kina something like that reka tumushimire cyane tuzakomeza muri part 2 wakoze cyane prime imana igutize ubuzima imana igutize iterambere tize
gorusita ramano ujya mbere ukora ibintu abantu bakabyumva bakabikunda itangazamakuru ngo ndongera nshimire ngo umusore nyaboneka mwongere mu platform mwongere mwumve umusore w'umuhanga umusore ufite lines nziza ziryoshye kandi nawe mumushyire mu murongo wakoze cyane Grace ndabashimira cyane ndashimira abantu bose babakurikiye ndashimira abantu abafana banje abantu bakomeza bandira imbaraga abantu bampa umwanya wabo bampa inkunga iyo ari yose mbasabye abantu bagura ibihangano byanjye abantu baza mu mashow yanjye abantu basaba indirimbo zanjye on radio and I appreciate you guys so much and now ndagushimira and na media no ndayishimira tu kuko mbona mbona media yarahindutse itangira bikomeza it's totally different so Imana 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 Im